Isengesho ry'umunsi. Uwiteka, ndakwinginze cyane, umutima wanjye uhe ibyo ugushakaho, usohoze inama zanjye zose, umbe hafi mu buzima bwose bwa buri munsi. Ni wowe nkeneye, niwe mpanze amaso, nta handi ntegereje gutabarwa uretse kuri wowe, Mwami mwiza. Ndakwinginze cyane, mba bugufi, mba hafi, fata unkomeze singende njyenyine. Iyi nzira iraruhije, ariko ndakwihaye ngo umbere imbaraga, mbere umuyobozi, mbere umujyanama, mbere umufasha muri runo rugendo. Uwiteka, terana nanjye imisozi nerera, manukana nanjye ibibaya manuka, utambikane nanjye aho ntambigishwa nawe. Uhoraho, niwe mpanze amaso, niwe niringiye, gutabarwa kwanjye niwe ngutezeho. Uwiteka, ntumbe kure, mba hafi, ngenderera, ni wowe nkeneye. Ese Mwami wanjye, nabaho nte ntagufite? Bintera ubwoba ndetse kandi bwinshi. Nabaho nte gute ntagufite? Uwiteka, ni wowe nkeneye, nsanze ari wowe wenyine wagira icyo umarira ubuzima bwanjye. Ndakwiyeguriye, ndakwihaye, nyobora, neshereza, tsindishiriza, Mwami mwiza, nzamurira ibendera ryo kunesha, rwana n'abandwanya, burana n'abamburanya, haguruka urwane, Uwiteka, niwe niringiye, ngenda imbere, nkuhaye byose ngo ubiyobore, ndakwiringiye Kristo wa Nazareti, ni wowe byiringiro byanjye, ni wowe utankoza isoni, ni wowe Mwami wanjye, Uwiteka, mba hafi. Ngenderera Mwami, nkomereza amaboko, ngenda imbere muri byose, ndwanirira intambara, tsindishiriza intwaro z'uru rugamba, ngwino Kristo, ngwino hafi yanjye, ngwino undwanirire, ndakwiringiye, nguhaye byose ngo ubiyobore, nguhaye byose ngo ubigenge. Iminsi yanjye yose reka ibe iyo kubana nawe, ubuzima bwanjye bwose bube ubwo kubana nawe. Uwiteka, ndakwiringiye, Uwiteka, niwe mpanze amaso, Uwiteka, ni wowe byiringiro. Urakoze kumvishe gusenga mu izina rya Yesu Kristo, amen.